Ya Soccerita. Tubibutsa ko hano mugarutse ni kuri Joel Tech, mwibuke gukora Ngaho ziba subscribe, nabyumva. like, share and comment. Natangiye. Uyu munsi tugiye kureba uburyo ki ushobora gufata phone yawe Ntabwo ujya ikagiramya umuriro ndetse ikagikora yihuta. Turaza muri setting Yesu we! About phone, handitse build number. Ntabwo nzajya naraguhiga umunywa nijoro hejuru ya business yanjye. Jya wirara umpiga ko nanjye Wowe uri sindi. bukande. Ibi ntabwo ari byo, ibi ntabwo ari byo. Nagwaye moto kugira ngo uzajye ukora university, ntabwo nagwaye moto kuraza kuvura. Kuri phone yawe. Nugira ikibazo ntabwo Undi uze nagikemura, kuri system. nkakomeza ngakora. Ugikemura ku Madamu mubare? yararwaye. Amaze hano handitse Bring developer option, uri bubone ko nayo wari usanzwe ufite muri phone yawe. Yewe, nayo ifite ama application menshi menshi cyane. Barigeze yiyahura iwanyu bariyahura. Setting wowe ushyiramo kugira ngo ugire byinshi ubona neza. Uyu munsi ndabasobanurira kuri iyo bita system cooldown mode. Oya, oya. Nataka irindazi. Ijyanye Rwose n'ibyo ntuzongere tugiye kwiga nyine. Ndakubabariye, ariko ntuzongere rwose. Nawe uraza Mubabariye mu biki? kariya ka Wowe nsigaye ninywesha amaji ya 500, ntakeneye yawurute ahise ngo Urangiza bakubabarire. uraza. Ntukigeze papa waramwifatiye ubakakaje. Maze kwiga moto ngeze kure, iyi moto ngiye kuzajya nyitwara mu muhanda nanjye umumotari. Kuba kubabarire. Arangura indi yo gasoje ni iki? Nagura indi nawe atanga n'undi mumotari wundi atana wowe ari Shyiramo umuriro niyo byagenda bite. Barakubabarira. Ihora iri 100%, niyo ishyiramo umuriro Ino moto kugira ngo ugiye bakora phone kuyivaho yanjye mu mahoro meza. Kuri itandatu kane. Mama. Oya, Rero kuzanamo ntabwo ibyuma. Twabibonye. Kuzanamo ibyuma karwaye wenyine n'iby'iwawe. Shwe, to. Yes, phone yawe. Nabyo kumubara njye nabikora. Mubabarira. Nindi umubabarira? Reka nkubwize ukuri, ibyo bintu njye ntabwo nazabivamo. Mubabarira, agenda avuze ayo mantazi. Papa, papa, reka twumvikane. Kuri like. Muhamagare none. Video wifuza ko twagukora, ukore ko ushyiremo comment, tubwire turi ngenda ndashaka ko munkora video. Reba nk'iyi video nakoze y'aka kabwa. Yes.